igihugu cyacu ni igihugu cyafashe intego yuko nta ruswa igomba kugaragara mu gihugu cyacu, zero tolerance to corruption. Urumva se inzego zose z'igihugu ikintu kimwe na kimwe mu byo usibye kurwanya indwara, ibyorezo, ubukene n'ibindi, ariko kindi kiri ku isonga inzego zirwanya cyane ni ruswa. So rero urwego rwagombye kuza ku isonga nanone mu kurwanya ruswa ni urwego rw'ubutabera, sibyo? Kubera ko ni narwo ruhana abagaragayeho ibi byaha bya ruswa. So rero by'umwihariko inkiko nizo zifata ibyemezo byo guhana buriya iyo mwumvise umuntu yafashwe na RIB, yafashwe n'ubushinjacyaha, byose biba keretse iyo bamufunguye bakavuga ko wenda nta dosiye bazakurikirana, ariko bavuze ngo bazakurikirana dosiye mu rwego rw'amategeko, byose bigomba kuza mu nkiko akariho icyemezo cya nyuma gifatirwa. So rero urwego rufata icyemezo cya nyuma, urwego rw'ubutabera, nirwo ubundi rwagombye kuba rutarangwamo na ruswa. So rero iki cyumuro cyo kurwanya ruswa nko nagiye mbigarukaho cyanabitangiranye mbere, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukubera ko wenda ruswa ari nyinshi mu rwego rw'ubucamanza, none abikurikirana ntabwo ari nabyo ko bimeze wenda kurusha ahandi, ariko ni uko bo uru rwego rwo ruvuga ko nta n'indi ntakasigisigi kakagombye kugaragaramo keke na ruswa. Ari yo mpamvu twashyizeho icyumuro cyihariye cyo kurwanya ruswa mu nkiko muri rusange. Icyo cyumuro ntabwo ari ukuvuga ngo ni abakozi b'inkiko gusa tuba turimo tuganira nabo, ariko tuganira n'abagana inkiko, sibyo? Tukababwira ububi bwa ruswa, tukanabashishikariza ko kuko hari abantu babeshwa, hari abantu hanze ngaho bigize abakomisiyoneri babeshya abantu ngo mu rukiko kugira ngo ugire icyo uza, ugira ngo utsinde ngo ugomba kugira icyo utanga. Urumva, kugira ngo serivisi ubone aha ngaha ugomba kugira icyo utanga. So muri iki cyumweru tugira ngo dufate umwanya tukagaruka tukajya tukabwira abantu bose, abafite imanza mu nkiko n'abandi bateganya kuzaza, ntumenye igihe uzazira mu rukiko, nawe ntiwamenye igihe uzazira aha ngaha mu rukiko, ntuzazemo ntawe ukwifuriza kugira ngo uzazemo, ariko ntawamenya. Urumva, ukiri ku isi aha ngaha ntawamenye igihe uzahurira mu rukiko. Icyo tugira ngo tubabure ni uko nta mafaranga ugomba gutanga kugira ngo utsinde aha ngaha. N'umuntu ukuza mu matwi akakubwira ngo gira icyo ukora, umenye ko ari umukomisiyoneri, akenshi usanga ayo mafaranga ari uyirira, ntanagera no ku mukozi w'urukiko. Ikindi cya kabiri, turabibutsa ko utanze ruswa n'uyakiriye bose bahanwa kimwe, keretse utanze ruswa akabivuga dosiye itaratangira gukurikirana. Ibi murabyumva? Umuntu akayikwaka ukaba wayimuha, ariko ugahita ubwira inzego za ruswa, ugahita uduhamagara ukabwira ngo kanaka yanyanyatse amafaranga nanayatanze, ariko nyaboneka mukurikirane. Aho nta bushobora gukurikirana, ariko iyo bamufashe akanabivuga ko ari we wayamuhaye, umenye ko mwese muzahanwa kimwe. Kandi icyaha cya ruswa ntabwo gisaza, kiri mu byaha bimwe bidasaza. So ibi byose tuba tugira ngo tubibwire abantu bamenye bayirinde, ariko igikomeye cyane banaduhe n'amakuru. Ubu namwe nk'abanyamakuru, kubera ko mujya henshi cyane, ndabizi ko muhura n'abaturage, muhura n'abantu baza no mu nkiko, mufite n'abahura n'abantu bafite aho mwumvise amakuru ayo yose, kugira ngo mudutungire agatoki mubwire ngo hariya hari ikintu, hariya turi kumva amakuru ameze gutya, mukurikire nyaboneka. Ubu dusigaye dunafite na telefoni itishyurwa 9940 ushobora gutangaho amakuru, kandi ntinamenye n'umuntu umenya ko watanze ayo makuru, ariko ayo makuru akaba yakurikiranwa n'inzego musanze. So rero iki cyumweru ni icyumweru cyo kugira ngo abantu bongere biyibutse ububi bwa ruswa, bazibe ibyo bishobora guturukamo ruswa, ariko banatanga amakuru aho babona bitagenda neza bishobora kuba byaturukamo ruswa muri rusange. Ariko ntabwo ari ikintu kuvuga ko wenda biba byakitse, kubera ko ni ingaruka mwaka, ntabwo ari umunsi, ntabwo ari wenda rimwe, wenda mu myaka itanu, buri mwaka bibaho muri rusange. Ariko ni zimwe mu ngamba zifasha kugira ngo turwanye ruswa mu nkiko, ariko no hanze y'inkiko muri rusange, kandi tukaba twizera ko bitanga umusaruro, kubera ko hari abantu benshi cyane bagenda baduha amakuru, n'inkozi z'ibibi zikagenda zitahurwa, baba n'abakozi, baba n'abandi bo hanze, ukagenda batahurwa urimo, ugasanga barakurikiranywe
barirukanwe cyangwa baranafunzwe. Imihare kugeza ubu ngubu icyo nababwiraga ko nta bubikanganye guhera 2005 kugeza umwaka wa 2023 abakozi b'inkiko 66 bahamwe n'iki cyaha cya ruswa barirukanwa. 66 ntabwo ari 66 ni 66 barakurikiranwe. Inama nkuru y'ubucamanza irabirukana mu kazi k'ubucamanza, no kuvuga ko nabanditsi abacamanza n'abashakashatsi barirukanwe, ariko bamwe baranakurikiranwa n'urugo rw'ubugenzacyaha n'iki baranakatirwa, bamwe baranafunze. Hari abafunze mu magereza, hari n'abo mu kurangiza ibihano, cyangwa hari n'abarangije bafunzwe kera batangiye kuvamo muri rusange. So ni ukwereka ko urugo rw'ubucamanza ntabwo rujengekera ruswa, waba umukozi waba umuburanye ugaragaye na ruswa ntabwo wihanganirwa. Harimo kukwirukana iyo uri umukozi w'urukiko, ariko na ziriya nzego zigakurikirana ugasanga urahanwe ubuze byose. So icyo twasaba abantu ni uko by'ukuri bazibukira ikintu cyekeye na ruswa. Umuntu ukubwira ngo hari icyo agiye kugukorera kugira ngo ubone serivisi mu rukiko, ujye umenya ko ari umwanzi wawe, either arashaka kugushamo kugira ngo nawe uzahanwe kandi bakurira n'amafaranga yawe, kandi ugire wandagare muri rusange. Bafashwe bakanabihanirwa 66. Hari abo munafite birukanwe mu kazi burundu? Nabo ngaba nakubwiraga, abo bose barirukanwe, nta n'umwe ukiri mu kazi. Bose barirukanwe, nta n'umwe ukiri mu kazi k'ubucamanza. Aba ngaba ruswa bafatanywe cyangwa se yatumye birukanwa bakanabihanirwa yari iteye ite? Ni amoko menshi, ariko yiganjemo cyane cyane ni ya yindi yo kwakira ruswa y'amafaranga cyangwa indonke. Ariko harimo bakeya ruswa ishingiye ku gitsina, ruswa ariko yiganjemo cyane cyane ni iy'indonke. Kwaka amafaranga bakaba bamuhaye amafaranga cyangwa bamuhaye ikindi kintu gifatika kivunjemo gifite agaciro k'amafaranga muri rusange. Kubera ko abanyarwanda nuko bavuga ngo hari abantu haba hari uruntu runtu, rero biragoye cyane kugira ngo umuntu azakikeho kamere afite muri rusange. Baragabanuka pe, bakaba bakeya, ariko ntiwaburamo umuntu ufite ingeso ye yihariye muri rusange. So nicyo navuga ngo wenda hari ushobora kuba ufite ingeso yananiranye, ariko ingamba zihari nazo zituma nawe atirara, kuko ntabwo avuga ngo wenda ndabikora nta n'uzankurikirana, n'ubundi nawe avuga ngo ndabikora ariko nzi ko rimwe bishobora kuzangira bakamfata bikamera nabi. Niyo mpamvu ari cyo cyiza cyo kugira ngo iki cyumuri cyo kurwanya ruswa kibeho, izi mekanizme zose zashyizeho zijyeho. Ubu dufite komite ishinzwe kurwanya ruswa mu nkiko, ikurikirana utu tubazo buri munsi twerekeye na ruswa n'ibindi. Rero icyo navuga ni ubushake burahari, ingamba zirahari ziragira, ariko nanone kuvuga ngo twageze kuri zero ko nta muntu n'umwe urimo ushobora kuba ruswa, nanone tuba tugiye kubeshya. Turacyafite abantu babirimo, ariko turacyakomeza guhangana nabo kugeza igihe tuzumva ko wenda kuko target y'igihugu iri zero corruption, nawe turagira ko zaba zero corruption muri judiciary muri rusange. Kuko abanyamakuru mujya muvuga ngo icya mbere ni amakuru, natwe ni amakuru, bigoranye cyane kugira ngo ubone amakuru ku gihe, urumva, kugira ngo abantu bashobore no kuba bahakiye iyi ruswa. Nicyo kintu gikomeye cyane. Akenshi amakuru tuyobona impita gihe, ukazumva umuntu akubwira nyuma y'umwaka cyangwa ibiri ngo nguzi ko bandiriye amafaranga, kuko bari kose kujya utabivuze mbere icyo gihe, kubera ngo n'ubundi nari nzi ko bizacamo cyangwa nzi ko bizagenda cyangwa naratinyaga cyangwa icyo kumva abivuze nyuma. So ikibazo cy'ingutu gifite ni amakuru, n'abantu banga gutanga amakuru kandi bayazi, n'abantu banga n'interanye ashaka kutiteranya, akavuga ngo njyewe amakuru ndayazi ngo ariko kugira ngo niteranye n'abakozi b'inkiko, kugira ngo niteranye n'urwego, kugira ngo niteranye n'aba bantu nzajya mbiceceka bazishakishirize. Icyo nicyo kintu cya mbere dufite gikomeye, niyo mpamvu dunashingiraho muri iki cyumweru dusaba abantu kugira ngo badusangize amakuru, batubwire aho bitagenda, batubwire amakuru bafite,
ntawo bisaba ko ubu ufite amakuru afatika nk'uko tuvugaga muri izi manza z'inshinjabyaha twebwe amakuru ayo yose turayakira tukayakurikirana n'imyitwarire ishobora kubiganisha kuri ruswa kubera ko twe turanabikurikirana kuvuga ngo umuntu ari kwitwara muri ubu buryo turabikurikira tumenye ko n'imyitwarire iganisha kuri ruswa nabyo turayihanira ikaba yakurikirana n'umuntu either akashobora no kuba yakwirukanwa kuri iyo myitwarire so icyo niyo ngo dufite aneti mu gikomeye cyane dusaba ko abantu badufashamo kugira ngo batange amakuru ubugenzuzi burahari izo komite zira hano hose uwabije kugira ngo abimenye yabimegira izi telefone zitishurwa 94 zirahari ariko usanga abantu babigana kandi babizi ari imbarwa abandi babivuga nyuma cyangwa se bakabiganira hirya ariko badashobora kugira ngo baze babitange si cyo kintu gikomeye cyane iyo abantu bose bashobora kugira ngo bakavuge ngo ayo makuru ntayo aya makuru tuyatanze cyangwa ikindi cyakabiri nuko hakiri iyo perception cyangwa mentality y'abantu bamwe bumva ko bashobora gukorerwa cyangwa bashobora guhabwa cyangwa bashobora kugira service babona runaka hari ikintu batanze iyo nayo ni imbogamizi ikomeye cyane umuntu ugifite iyo myumvire ni nawe actually ubuhembera iyo ruswa either mu nkiko no mu zindi service abantu bose bavuze ngo no nge ndabizi nzajya kuburana either ntsinde kubera ibimenyetso mfite cyangwa se niba nabimenyetso mfite mbiveho cyangwa nzatsindwe ariko nta kintu uzatanga ugira ngo se ruswa yari kuboneka yari kugira so iyo perception y'abantu bafite yo kumva ko hari icyo batanga nayo ni imbogamizi dufite ariyo mpamvu muri iki cyumweru dukomeza kubigarukaho dushishikariza abantu nyaboneka iki ni ikintu kibi ni ikintu muba mwangiza urwego rwagombye kuba rukarakazi kabo muri ubu buryo ariko nini igihugu muri rusange ukomeje kujya muri rusange ariko icyiza nuko umubare w'abantu nk'abangaba ni bake cyane ukurikije n'abandi batajya babigendera muri rusange nicyo cyizere dufite ni nayo byiza tubona ko by'ukuri igihugu cyacu kimaze kugeraho mwumvise ranking twagize vubanga Transparency International itangaza cyakegera bita CPI twabaye aba mbere muri East Africa tubaba kane muri Africa no ku isi tuhagaze mu bari tari mibi cyane ariko ntabwo turagira aho dushaka turashaka kugira ngo tugere kuri ya myanya ibiya bihugu nka Sweden bariho natwe niho dushaka kugira ngo tugere kandi uyu mujyo turimo turizera ko by'ukuri tuzawugeramo birashoboka ko wenda atabikishije mu nzira cyangwa mu nzira nyayo ariko nkatwe ubwo niko kazi dushinzwe umunsi ku munsi kandi dufite no kuvuga professional ethics cyangwa professional ethics cyangwa imyitwarire ngengamwuga idutegeka ko tugomba kugira ibanga mu kazi tugomba kugira akandi no gukurikirana ibyo ugomba gukora mu kazi kawe so rero wenda uwo ngo yagize uwo yabwiye utari we ariko ndizera ko yiba yarabajije akabanza agashishoza akamenya ni ngomba kubibwira wenda niba ari mu bushinjacyaha hari ubugenzuzi bwabo nawe mu rukiko hari ubugenzuzi hari izi komite hari intuza yagombye ko wenda byaragize icyo bikurikiranwa ariko icyo nagira ngo mbizeze nuko uwatanze amakuru pe nta ngaruka bishobora kumugeraho niba ari amakuruzi ukaza ukayambwira ngiye nkavuga ngo ni mukazana wabivuze ubwo mba ntatiriye igihango cy'akazi kanjye cyangwa mba nitwaye mu buryo butari kinyamwuga ushobora no kungiraho ingaruka ujye ukabivuga ukavuga ngo namuhaye amakuru ahubwo amvamo n'utanga byangira ikibazo ku kazi kanjye ngomba kubika ibanga ry'iyo wambwiye kandi ibyo wambwiye nkagerageza kubikurikirana kugira ngo nzanakubwire ngo nageze kuri ibi cyangwa ibi ngibi byarananiye kubera izi mpamvu niko gukora kuri kwa kinyamwuga ariko wenda ibi bishobora kuba byarabayemo ikosa ahantu runaka ariko icyo nshobora kwizeza abantu benshi ibyo ntiwamenya uko byagize ariko icyo nashobora kukwizeza ubu ngubu ho turahari mu bushinjacyaha barahari mu bugenzacyaha barahari aho ushobora kugira ngo ugeze icyo kibazo k'umuvunyi mukuru Transparency International so ni henshi ntabwo wavuga ngo wabura aho utanga amakuru kugira ngo akurikirane